Byabaye mu gisirikare, mu basirikare bo muri APR. Rero kuko badashaka ko rubanda tumenye ko abasirikare bakoze ibi, uru rubanza ntabwo rurimo amasasu arimo kugurwa, uru rubanza ntabwo rurimo umubare w'ingabo, uru rubanza ntirurimo maneko wazanye umuntu bahigaga, uru rubanza nta kintu na kimwe, nta mutekano w'igihugu, nta intelligence irimo kuburana. Turimo turaburana umujura wibye amafaranga ya leta akayaha abasivili abatari bayakwiye. Uburyo yabikozemo nibyo dushaka kumenya. Hano harimo umusore ushaka kurongora kuwa gatandatu. Hano aba bana b'abasore bafite akazi, abacuruza imisoro hano yafunze, bari abafana ba APR, amaduka ba nyiri mazu batangiye kuvuga ko bayakodesha. Bafashe Sengabo, perezida wa repubulika yahaye rank mu gitondo, bamugira umuvugizi. Bamufashe baramufunga. Sengabo wohereje, wahamagaye umuntu i Kigali ngo amugurire itike, ari mu mission, kuko yari agiye kujya muri vacances ngo ajye kwirebera ikipe akunda, ntiyageze i Kigali, ntazi pe nini. Murambwira ngo yabaye umufatanyacyaha, yinjiye mu cyaha ate? Icyatumye umushinjacyaha n'urukiko bemeza gushyira ibintu mu muhezo ni ukugira ngo rubanda n'abayobozi bakuru batari abayoboye urukiko batamenya ikintu kirimo kuba ku basivili mu gisirikare, nta kindi. Kuko bazanabyegeka ku basivili nibareba nabi. Hano se niba Bazabyegeka ku basivili. Barabanje hano barabeshya ngo abanyamakuru banza bavoka. Reka da. Ngo Ntabwo wabyumvise. Ngo bavuze ko batabashaka. Ntabwo babashaka. Niko byari byagenze se? Rimwe mubizi. Ntabwo ariko byagenze, barababimye. Barababizi. Uyu mwana ariko aragenda, cyangwa uyu mugabo yarampamagaye, ngenda namubwira nti mu gihe urimo kwinjira aho, niba bafite icyo bagiye kukubaza, umwavoka aragukurikiye. Umushinjacyaha mu mabwiriza tusibye n'umwavoka Scovia, nubwo yaba akuyobora nawe ntagera amarana umuntu iminsi 4 yanze ko umwavoka amukurikira. Ibyo bintu byose birakurikiye, mushyize mu rukiko, mukinzeho, ntabwo wari ubutabera. Nyakubahwa uyobora igisirikare mu butabera. Harya ninde? Ntabwo muzi, murebe online, nyakubahwa Fande Mubaraka. Mwifata umusirikare wize nka Sengabo ngo murangize ubuzima bwe kubera kapiteni wafashe amafaranga y'abasivili akayarya, yarangiza agafata aya gisirikare akaba ariyo akoresha. Niba umusirikare wanyu ari umujura, Ubundi wa mugani nimufunge. ko banishyuraga yabo ubundi. Yishyuraga yabo. Umusirikare yakiraga ya mafaranga. Ubu iyo wumvishe inkuru niko bimeze. Nabyumvise. Noneho we ntayishyure, agafata aya leta akayakoresha. None si bibiri ku Niba umusirikare wanyu ari umujura, please. Erega icyo ari gasozi. Mwituma abaturage baza kurakara ngo RDF irimo irakubirana abaturage, kandi ari umushinjacyaha n'umucamanza umwe n'undi muntu wibye. Ngenda byumva. Ushobora no gusanga Penina, abo bapenina mwumva, atari nabo bakira ayo mafaranga n'ibihumbi byinshi bisaga. Bari nk'abakomisiyoneri. Cyane rwose. Bari ikiraro cyambuka. Mushake nyine Cyane, wakiriye amafaranga ni amafaranga. menshi, ni menshi. Amafaranga angana atyo ya leta, uwayasinye ngo asohoke ajye ku bantu ninde, ko tutarimo kumwumva hano? Anga mwambia arudi huko. Cyangwa mu mabwiriza tusibye n'umwavoka Scovia, nubwo yaba akuyobora nawe ntagera. Ibi nari ndi kuba bari kugira ngo ni ibikabyo.